Mwami Yesu naze. Mwami Yesu naze. Maranatha. Tugiye kwigira hamwe amagambo avuga ngo namwe muzahirwa. Reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, tugushimiye ko waturinze. None tugiye kwiga ijambo ryawe, utuyobore mu izina rya Yesu. Amen. Turasoma muri Matayo igice cya 5 umurongo wa mbere kugeza ku wa 11. Reka dusome. Abonye abantu benshi, azamuka umusozi. Amaze kwicara, abigishwa be baramwegera, aterura amagambo ati, hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Hahirwa abashavura, kuko ari bo bazahozwa. Hahirwa abagwaneza, kuko ari bo bazahabwa isi. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ari bo bazahazwa. Hahirwa abanyambabazi, kuko ari bo bazazigirirwa. Hahirwa ab'imitima iboneye, kuko ari bo bazabona Imana. Hahirwa abakiranura, kuko ari bo bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya, bakababeshyera ibibi byinshi babampora. Muzanezerwe, muzishime cyane, kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru. Amen. Iri somo riratwereka icyo tugomba gukora kugira ngo tuzajye mu ijuru. Imana idushoboze guca bugufi, kwitangirira umurimo wayo, kwita ku bababaye. Nibyo mbasabira, nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusoze n'indirimbo ya 296. Niturangiza mama aradusabira. So
dusenge. Uwiteka Imana ikomeye, mubyeyi dukunda, mutangabugingo, yaguhora ku ngoma, twongeye kuza imbere yawe tugushimira uburyo uri Imana nziza uhabwa icyubahiro. Twongeye gushima ko waduhaye umunsi wawe wera, umunsi wejeje ukaha umugisha, ikiruhuko waduhaye mwami mwiza kugira ngo turuhuke, twibuke ibyaremwe nawe kandi bigire icyo bitwigisha, maze duhere ko duhinduke tubabera n'abaziranenge. Iyo neza n'urukundo watugiriye wihimbarizwe nyakubahwa. Tata mwiza, ntitwabura gushima ko wemeye ko twongera kugera muri uyu munsi wawe wera. Ni iby'igikundiro Data mwiza, twongeye gusabira n'abari hirya no hino mu mpande enye z'isi bateranye muri uyu munsi wawe wera, baguhimbaza bakuramya kugira ngo nabo ubane nabo, maze ubwo tuzahurizwa hamwe mu buryo bw'umwuka dushima urukundo rwawe, tuzakomeza kuguhimbaza. Komeza ubane natwe, uturinde, twubahe dushima, kandi dukomeza kuduherwa mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Nakoze.